Rero navuze ngo mbere yo kubaha indi video yo gutunganya imisatsi, kuyitaho, gushyiramo amavitamine, ukuntu wakwita ku musatsi wawe natural ukagira umusatsi mwiza, reka mbanze. Hello, hello my shining people, welcome and welcome back to my channel. Muri video uyu munsi tugarutse kuvuga ku bijyanye n'imisatsi. Twakoze video y'imisatsi ubushize, ukuntu wakwisokoreza umusatsi wa natural bikamera nk'imiheha uri mu rugo bitakugoye, nta bundi bufasha ukeneye. Rero mbere yuko nkora indi video ijyanye n'ukuntu wakwita ku misatsi yawe, ukuntu wayisokoza, ukuntu wagira umusatsi mwiza wa natireri, uburyo wajya ushyiramo amavitamine atandukanye, kambanze nkwere ku buryo wakwita kuri ya nsokozo yawe ukagenda usa neza buri munsi bitakugoye, kugira ngo ubashe kumentena ya nsokozo yawe. Icyo tugiye gukora ni maintenance ya ya nsokozo yacu twashokoje muri video ubushize, wayireba niba utarayirebye, noneho tukabona gukomeza. So rero tudatinze, mbere yo kugira ngo nkukorere izindi video nyinshi z'umusatsi, reka mbanze nkwereka ukuntu wakwita kuri ya nsokozo yawe. Ikintu cya mbere rero wakwitaho, uburyo uryamana ya nsokozo yawe ni gute, ukoresha iki, urarana iki mu mutwe. Nkuko mubibona naje nambaye iki bonnet, naje nambaye sate bonnet. Icyo nakubwira mbere na mbere kuri sate bonnet, niba ufite umusatsi wa natireri cyangwa se n'indi misatsi isanzwe yose idefirije, sate bonnet ni ikintu ukeneye muri rutine yawe yo kwita ku musatsi wawe. Kuko ikintu sate bonnet ikora, ifata bwa buhehere washyize mu musatsi wawe, niba ari amavuta wasizemo, niba ari amazi washyizemo, bituma bwa buhehere bwawe bugumamo, umusatsi wawe ntiwumagare. Rero ushobora kuryama na sate bonnet nkiyi, nkuko ubibona niyo ndyamana. So ndyamana sate bonnet nk'iyi ngiyi, ariko ushobora kuba udashaka gupfuka umutwe wawe, nda simbizi ugira ubushyuhe bwinshi, uravuga ati sinarara mpfukiranye mu mutwe. Ikindi wakora ni ugufata ikintu gikoze muri sate n'ubundi ukakirambura ahantu ushyira umutwe, umusatsi wawe, biba byiza ku musatsi wawe, umusatsi wawe ntuwumagare, ukagumana bwa buhere bwawo cyangwa most uba washyizemo. Noneho ikindi, sate bonnet wayirambuye nk'aho hantu uri bushyira umutwe n'umusaya, ni byiza cyane, bikurinda, biguha uruhu rwiza, uruhu rutumagaye. Sate bonnet ni nziza cyane, cyangwa se ikintu cyose gikoze muri sate ni materiyeri nziza cyane ku ruhu no ku musatsi wacu. So icya mbere rero ni ugukoresha ikintu cyo muri sate ukakiraza mu mutwe cyangwa se ukakirazaho umutwe. Ikindi kintu rero, so reka turere ukuntu umusatsi wanjye umeze. Nabyutse, nakoze makeup, ubu ni it's time to go. Reka dutunganye umusatsi wacu noneho tugende. So nkuko ubibona rero, reba ukuntu umusatsi wanjye umeze. Urabona ko ni umusatsi wizinze, ntabwo ari umusatsi ushaka kugendana ngo ujye mu nzira pe. Ikintu rero turi bukenere ni amazi na rya cupa rya spray bottle. Nkuko nabibabwiye muri video y'ubushize, niba ufite umusatsi wa natireri, icupa ripuriza rya spray ni ikintu ukeneye rwose, ni ikintu ukeneye, rizagufasha mu bintu byinshi warishaka. Ni icupa ridahenda, ntabwo rirengeje tedemiri cy'atanu, ahantu hatandukanye cy'atanu, igihumbi, ahantu hatandukanye iri nico ushobora kubona. So ikindi turi bukenere ni igisokozo, igisokozo cya afro cyangwa se afrocom, igisokozo cy'amenyo manini nk'iki ngiki. Tuze gukenera n'amavuta, ariko amavuta yo mu bwoko bwa oil, ya mavuta asukika ya oil. So tinze reka dutangire nkwereka ukuntu wa maintena cyangwa se wakora maintenance ya nsokozo yawe. Tudatinze ikintu uri bukore, urakenera amazi. Buri gitondo ukubyutse urafata icupa ry'amazi utere mu musatsi wawe. Ariko gutera mu musatsi wawe ntago uri butere gutya direct uteraho. Uratera hejuru, noneho ya mazi ubwayo amanukiremo kugira ngo utaza guteramo amazi menshi, imisatsi yawe gatoha, ya mavuta yawe wari wasizemo akongera akagaragara. Urajya uterera hejuru
uratera nka gutya ndi kubigenza impande zose uterera hejuru like this noneho yamaze ubwayo agende amanukira mu musatsi wawe noneho umaze guteramo amazi yawe ubona ko ahagije ari kudatoheje umusatsi wawe uraza gufata ya afro comb cyangwa se igisokozo cya afro ugire ucishe mu musatsi wawe hasi urahera kuri rute y'umusatsi wawe ahantu umusatsi utangiriye ujye wegura ariko utishe ya kwafe yawe ngo ubone ko ubisambaguje wibanda kuri rute y'umusatsi usokoze impande zose ubikora hose witonze noneho ikindi kintu wirinda ni uguteramo amazi menshi nkuko nabibabwiye kuko itema amazi menshi ya mavuta twari twasizemo aragenda akagaragara akagaragaza rya bara ryawe ry'umweru ngiye bimbayeho natema amazi menshi ikintu ngiye gukoresha ngiye gufata seshe numutseho gakya kugira ngo wa mweru ushiremo ariko wowe nizere ko bitazakubaho ngo uteremo amazi menshi bikubayeho ufite umwanya wo bikubaye ufite umwanya wo gutegereza wategereza bikiyumisha ariko ngiye kubera ndi kwihuta ngiye gukoresha seshe noneho numutse wa mweru wanje ushiremo umusatsi wacu murawubona nuko umeze urakomeza ugakoramo kugeza igihe ubona ko umusatsi wawe ubaye nk'uko ubishaka umaze guteramo ya mazi yawe umusatsi ugacishamo igisokozo ukabona ko ubyutse ku mutwe utakiryamye ku mutwe ushobora gupreyinga nawo ugakina nawo ukajya ukurura ya misatsi yawe kugira ngo ubone ko wigiye hejuru cyangwa se twa tuntu tw'imiha tugaragare ukina nawo kugeza ubonye ko umusatsi wawe umeze nk'uko ubishaka ntacyo biba biri butware noneho ibi iyo birangiye ikintu dukenera ni ya mavuta ya oil aya mavuta ya oil ntago wayashyiramo buri munsi ucungana n'umusatsi wawe ko ugifite ya shine wawushyizemo watangiranye ukimara kuwusokoza wabona wumagaye utagishininga ugasigamo ya mavuta ucisha hejuru gutya nabwo ntago injiramo ugacishaho make ntago ibari ibi byo by'amavuta ntago ari ibintu ukora buri munsi wowe cungana nuko umusatsi wawe washizemo ya shine yawo cyangwa se kwagushashagirana n'ugushashagirana ra cyangwa nuko urabagirana noneho akaba ari bwo wongeramo amavuta ni nk'ibintu wakora gatatu cyangwa kabiri mu cyumweru ibi byo gusigamo amavuta ariko amazi no gusokoza byo ni buri munsi ukagenda ucishaho ikiganza hejuru ariko udatsindagiye wa musatsi wawe noneho aha tugeze tugiye kwita kuri baby hair zacu cyangwa se edges niba ukunda gutunganya edges zawe nabyo turabikoraho turafata amazi make dusige kuri edges zacu noneho dufate kuri gel ushobora kuba wenda wowe
udakoresha gel cyane, hari iyindi bita edge control. Ufite edge control niyo wakoresha, iranafata cyane kurusha iyi gel. Noneho dusige kuri za edges zacu. Buryo ubona ko zoroshye. Tuzisokoze. Noneho tuze no ku rundi ruhande, naho dusokoze edges zacu. Ariko ushobora no kuba uri wa muntu udakunda baby hair. Ibi nabyo si ngombwa, ariko ni ukugira ngo niba uri umuntu ukunda baby hair ubyiteho. Sorry, nakoze umusatsi maze gukora makeup, hari kuzamo ya foundation. Nakoze umusatsi maze gukora makeup, ya foundation iri kuzamo, ariko urahanagura neza. So dukoze edges zacu, wowe ushobora kuzitunganya neza cyane mu buryo bwawe. Akandi kantu nkunda, ndafata amazi, ni ugukora utu dusatsi twa hano, ugafata udusatsi duke twa hano. Ukagakora, ukagasiga gel nako. Uragatosa kubera ko iyo utoheje umusatsi wawe ya natireri birawohera ko product yose ugiye gushyiramo ifatamo neza. Nagatoheje, nkasize jeri, ndakazunguriza ku rutoki nka kwa kundi twakoze ya style yacu, kubera ko kaba kari hano ku ruhande. Urabona ko kazanye definition yako. Njye no ku rundi ruhande, fata umusatsi muke utose, nawo nshyireho jeri. And then shisha ku rutoki kwa kundi twabikoze, ugafate kugira ngo kataza guhita kwizinga cyane. Noneho ukareke. Urabona ko utuntu twacu kongeye detaye kuri ya nsokozo yacu. Rero murabona ko umusatsi wacu turawushokoje. Iyo abantu mwari muri kumbaza ngo kuki udaheruka kutugezaho video yo gukora umusatsi, ndagarutse mbacishije iyi video byihuta kugira ngo ubone uburyo wabasha kumenteninga kumentena ya nsokozo yawe. Noneho kugira ngo dukomeze dukore video nyinshi z'imisatsi, rero ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo video zose nzajya nshyiraho ujye uzibonera igihe ngiye gukora video nyinshi zo ku musatsi wa natirere, ukuntu wakwita ku musatsi wacu, video nyinshi cyane. Kanda no kuri notification kugira ngo video ninjya nyaprodinga ujye uyibonera ku gihe. So wakoze cyane gukurikirana video y'umunsi. Bye bye, ndabakunda cyane.